Ibishyimbo byanjye ni bande bagira koko? None se ubundi wabindindishije, ubundi igihe ko nanabifata? Ye, buriya umuntu witwa umujura njye namufata nkahita Ariko nanjye mufana nta. None se ndindisha, nta kibazo, ndindisha. Nzabyirindira. Ndindisha, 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 ndindisha. Ndakurindishije. Ndindisha ngaho. Nakurindishije. Genda, ntari bituzahura. Ariko njyewe buriya nk'umujura nafata, ariko urabizi wesha, reka mpamagare bosi wanjye, reka muhamagare mubwire ko nafashe umujura. Allo, bosi. Ndakumva. Nafashe wa mujura namufashe. Noneho ntiyamufashe. Eh, namufashe. Nanjye ndi hano mu irango, ubwo ngura munzani. Naje. None se? Ari hehe? Namufashe, dore nguyu. Ari hehe? Namufashe, jyewe nifashe. Oya. Oya. Ari Ntwara hehe? umujura. Oya, ari hehe? Wowe uri Nyine. umurinzi. Nyine ushaka gufata, allo. Ndakumva. Wayibonye se? Wapi, ya indi yawe yanditseho turuta, yanditseho "Ndi Umunyarwanda, itubere umusemburo", ndumva ari iyi. Umva nyine, iyanjye uhita ubonaho, iyo wanditse Ishimwe TV uhita ubonaho @IshimweJeanBosco, ugahita ubonaho akarongo gatambitse m na na 2 n'akarongo ko gukuba na za. Hariyo wabonye yitwa Niyera se, cyangwa Ukuboko kw'Imana, cyangwa Turutambe, cyangwa se iki? Ubisubiremo umpamagara, ubundi igihe mpite nkubwira, ndahita nkubwira umurongo wazo. Umpamagare nujya kubikora nyine, mpite nkubwira, umbwiriza uri kubona. Niko boss, jyewe nafashe umujura. Umujura se ni? Igisambo arindisha nyine, igisambo njye nifashe, ajyaho bwakira mfata, njye nifashe, njye nifashe. Mwese ni gute umuntu yakwifata we ntumufate? Genda, byanze, ntabwo mbishaka. Ngo murango atangaye, sigara urinze aho ngaho. Ariko se jyawe urabizi, igihe ngiye kujya kwishakira umujura nze mufate. Kuki wiba ibi bishyimbo? Ngo ndaguha 5. Kuki wiba ibi bishyimbo? Ntabwo nzongera. Si wowe wabyibye? Nimba. Kuki wiba ibi bishyimbo? Ngo ndaguha 5. Ngo rama 5, uzuza 30, boss yari kuzama nigendere. Nawe nabona nuko. Kampamagare boss sha. Waranyica pe. Muhamagare. Oya. Urayakuraye ngo mpaye ayo 5 nyakenyerere. Kino ni igiki? Kino ni igiki? Ni voka, ni voka. Kino ni igiki? Ni uruboko. Yolo yolo, wala uzi ko ari byo bro, wazaye chargeur nkaguca, arirutse nyaguca, wazaye chargeur nkagucagingira. Ariko hari igihe nigeze kubona umuzungu yari yaje mu Rwanda, kera, mubonye n'ikintu mubonye ahita agenda, amaze kugenda aragenda yikinga, ahita ajya gukiza abagabo nyine kwa ntawe utuma undi gukiza abagabo, agenda yiherera sha, yiherereye umukufi, arangije kwiherera umukufi ahita agenda yihesha utwatsi gutya atabizi, asanga ni isusa ngaha. Abanyarwanda ni babi, batera utwatsi tujyana mu nyo, batera utwatsi tujyana mu nyo. Ariko reka mbaze Bruce Melody nimba hanze yagiye yarambonye. Uzi ko ushobora gusanga na ba The Ben bariya baranjyanye i buzungu, bakabaha amafaranga, ahubwo ni uko batajya bampa amafaranga mwana. Aro ni muganga wiwe. None se muga, aho siho navukira? Baravuga ngo iyo wambaye agapira ngo ntubyara. None se ubu ko nkambaye, ubu nzabyara? None se nta mafaranga nahatahira yo? Ubu sinzabyara, nta n'amafaranga nataye aho ngaho, kandi barambwiye ko ntataye amafaranga. Ariko urabizi, reka nze muba njyewe ndashaka kwibera icyamamare. Nanjye mu cyaro cy'iwacu bakajya bavuga ngo Ishimwe ni umuhanzi, ariko kiri imbere n'Imana. Nari nzi ko nzahagusangaga. None se ubu ko bari kuvuga ngo umuntu ukoraga neza akazajaga mu ijuru, ariko kuvugana nabi ntari byo. Ariko njye nzajya mu ijuru, gusa ikibazo nzasanga Petero, kandi Petero hari n'undi bita Mose. Mose ntanamuhemukiye. Ubu se Mose azemera ko ninjira? Namwambukije inyanja sha. Nuko nyine ntazi aho bizagana. Ntago ari byo, ntago ari byo. Bose vayo hano, nagufa. Aro bose, wa mujura namufashe. Namufashe ahita yirukanka arancika. Jya kumureba. Mwese ubu namukura. Nawe uhari pe. Umujura se leta babimazeho. Babikuyeho. Nanjye nyine ubwo nta kintu wambazamo. Ubwo se nagucungishije iki koko? None se basi njyewe mfata nibera umujura. Kandi uri umurinzi. Ejo najyanye telefone yanjye kuyicaginga, nyereza umuseviri, arangije sha yahise ayifata, afata sharijeri ashyira mu muriro. Ubwo se yabitewe n'iki? Ubwo umva ntango urambaza, namubwiye ati cagingira ashyirira ku muriro, yagiye ahita afata mu muriro waka, ahita ashyiramo sharijeri, ahita yaka. Habuze gato na telefone yanjye yari igiyemo umuriro, yari ihiye mwana. Ubu nanjye sinzi iyo bigana. Yo ni gutyo nyine. Agende akwishyura ibyawe, nanjye unyishyura ibishyimbo byanjye. Oya, njyewe nyifatira tunijyanire no ku muriro. Oya.